ubu ngubu ku uploadinga video ntago ari ngombwa kwivuna cyane, aho ugomba kuyaploadingira naha kuri YouTube kandi video ukayikoresha neza. Video iyo wayifashe neza n'ubundi video izigaragara neza, kandi ahantu niho wemereza ibintu byiza byayo bigaragara kuri video byoroshye, nka thumbnail ya video, ifoto iri yibanze imbere kuri video umuntu akibona, ahangaho ubasha kuyishyiraho neza ukayitunganyaho bitagoranye cyane. Ariko iyo ugiye mu website kuyaploadingiraho ugatunganya thumbnail utitonze kuyitunganya neza, hari ubwo usanga thumbnail ushyizeho bidakunze ngize uko yakabaye iza yuzuye kuri screen ya video yawe, ugasanga birakwicira uburyo video igaragara mu gihe umuntu afunguye channel yawe cyangwa se igihe asacinze channel yawe agahita abona yenda ya foto washyizeho uciye kuri website, kubera ko wayitunganyije utabanje kumenya ngo website igendera ku ifoto imeze gute, ugashyiraho kuri ifoto watunganyije ugasanga ntirimo neza, ukabona ni kagufiya ntikaringaniye muri video yose. Aho rero byo birahinduka cyane. Hano postingira kuri YouTube ho iyo foto urayizoominga ukayiringanizamo, ukayizoominga out ikaringaniramo neza ku buryo iza igaragara neza cyane. Ariko hariya kuri website ntabwo wamenya ngo thumbnail ndayitunganya gute, ugiyeho uko igiyeho nuko nta kundi. Kandi burya ifoto iyo utayitunganyije mbere yo gushyiraho video biragorana cyane ku buryo YouTube ibasha kuba yayishyira kuri video yawe ako kanya. Ubundi ni byiza ku uploadinga n'ifoto bijyana kugira ngo iyo foto ijyane na YouTube. Iyo ushyizeho nyuma itinda kujya kuri video yawe. Rero ikibanze cya mbere wagakoze ni iki ngiki, wenda ukaza kujya gutunganya izindi serivisi zijyanye na YouTube, zijyanye na video yawe nyuma ku ma website, ariko wabanje gutunganya ibintu bijyanye na thumbnail. Burya thumbnail nicyo kintu cya mbere kibanze kibasha kugaragaza video yawe uko iri n'uburyo video yawe iri bugenda ahantu imeze neza. Nuko rero uploadingira video hano ukayaploadinga neza byoroshye cyane, kandi ikaba yareba pfa gufata video yawe neza igaragara neza. Byandi umuntu akubwira ngo video yatarapuloadingiye kuri website ntigaragara, wapi nawe ubwawe uzabisuza.